iki gikorwa rero tumaze kubona ahangacya cyo gushyira ku isoko ku mugaragaro ku isoko rya kabiri niko navuga kuko company ya Energy Hotel yarangije kubona amafaranga yashakaga ku isoko bari barasabye ko basabye ku gushyira ku isoko cyangwa se gushaka umwenda mu ku isoko ry'imari n'imigabane wa miliyari 6 na miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda trashe ya mbere igice cya mbere nicyo bashakaga kakanya cyarangije kuboneka cya miliyari 3 na miliyoni 500 abashoramari batandukanye bakijemo ari abikorera ku giti ari abashoramari bato n'abaciriritse niko tubita abo twita retail investors nibo bashoramari ku giti cyabo nako noneho n'abandi bari ama institution asanzwe yitabira isoko ry'imari n'imigabane soroze impapuromesha mwenda cyangwa se mvunjwa faranga tumenyere mu buryo bwa bond ku isoko ry'imari n'imigabane ariko izi nizabikora ku giti cyaba ari Energy Hotel abashoramari batandukanye barabyitabiriye kandi dufite icyizere ko n'abandi bazakomeza kubyitabira so rero abatarazamo ubu noneho byagiye ku mugaragaro abari bahawe amahirwe mu isoko rya mbere ryo ry'ibanze bakabonamo imigabane nako izi mpapuro bashatse hari abandi bashobora kuba baza muri iri soko bakaba baguraho kuri izi mpapuro ubwo rero rirafunguye hari abashaka kugurisha baziguze mbere bashaka kugurisha ku bandi icyo navuga ni uko izi mpapuro mpeshamwenda zizajya zishyura 13 n'ibice 75% ku ijana ku mwaka yishyurwa kabiri mu mwaka ubwo rero murumva ko ntaho bitaniye n'izo tujya tubona za leta zijya ziza z'abantu bakunze kwita ngo za beneri iba yakoze izikorera izizana ku isoko ari iza leta ubwo rero ni kimwe na za bond usanzwe tubona za leta ariko zo zikaba ari iza sosiyete ikora ku giti cyayo rero umwihariko ni uko sosiyete ikora ku giti cyayo abashoramari barayizeye ubwo rero n'abandi babyifuza bashobora kuza bakatugana bakegera abahuza ku isoko ry'imari n'imigabane cyangwa se abasanzwe babagira inama muri ibyo mu by'ishoramari kugira ngo bashobore kuba babyitabira ariko nkarangiza nko cyane cyane nkangurira n'abandi bikora ku giti cyayo amasosiyete mato naciriritse hari investment clinic tumaze n'iminsi dukora dufasha amasosiyete mato naciriritse kuba yazashobora kwitegura kureshya abashoramari nabo bashobora kutugana tukaba twakomeza gufatikanya kugira ngo babone amafaranga bifuza gukoresha mu bikorwa byabo bya buri munsi ariko cyane cyane amasosiyete ari muri ibi ngibi byo kubyaza ingufu kubyara amashanyarazi bakanayacuruza ni ngombwa yuko nabo bashatse babyitabira tukaba twabagira inama muri ubu buryo